Zaburi nshya. Imana izi kutekesha
kubwira mwana wanjye mwana yanjye nzagushima iye iye uwo mwanya muhasa mwere maze ubundi na waraye katambutse nk'abandi batamu maze yumva biraryoshye uwo mwanya ahita aririmba ngo mujye mwanya ikura ku cyawe imana zigutetesha mushira ku ifarashi bakajya bavuga ngo uwo mwami akunze kuba Imana ishimwe ya kubaririmbira indirimbo yitwa ku kidendezi iri umuntu mwagiranye ngo Imana igukure ku kidendezi kidendezi yahitagakira haleluya amashi ahanga haturi naho ni ku kidendezi kandi numva marayika umwami imana yamarutse uyu muti wemerere umwuka wera akujugunye mu kidendezi akujugunye mu kidendezi akujugunye mu kidendezi haleluya Urakira indwara yawe. Amashi
gukira kandi Imana nihabwe icyubahiro. Tujye gusoma ijambo riri mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana. Ibice byaho ni bitanu, umurongo waho wa mbere. Turageza ku murongo waho w'umunani. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana. Ibice byaho bitanu, murongo wa mbere, turageza kuba umunani. Mutwe amagambo aravuga ngo Yesu akiza umuntu umaze imyaka 38 amugaye. Murongo wa mbere aravuga ngo hanyuma y'ibyo haba iminsi mikuru y'Abayuda. Nuko Yesu ajya i Yerusalemu, kandi Yerusalemu bugufi bw'irembo ry'intama hariho ikidendezi mu Buheburayo cyitwa Betesida. Hariho amabaraza atanu. Muri ayo mabaraza hari abarwayi benshi, harimo impumyi n'ibirema n'abanyunyutse. Bari bategereje ko amazi yihinduriza, kuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga akajya muri icyo kidendezi agahinduriza amazi. Nuko umuntu wese wabanzaga kujyaho amazi yihindurije niwe wakiraga indwara ye iyo ari yo yose. Kuri gatanu baravuga ngo hariho umuntu ufite indwara ayimaranye imyaka 38. Yesu amubonye aryamye amenya yuko, reka dusubiremo, Yesu amubonye aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye.
aramubaza ati mbese urashaka gukira umurwayi aramusubiza ati databuja simfite umuntu njugunya mu kidendezi yamazi yihindurije nkiza undi ananga kujyamo Yesu aramubwira ati byuka wikorere uburiri bwawe wigendere Imana ishime turasoma ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo gice cya 11 murongo wa 28 aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura Imana ishime Aleluya abantu bataraducika basi nimwegerane abantu bataraducika nimumbabarire mwegerane ubundi tuvuge ijambo ry'Imana iminota mike twongere turiririmba mwakunze ukuntu turiririmba se basa nimba mwabikunze ko mutangiye kunyihorera dusomye ijambo ry'Imana narihaye intego ivuga ngo Yesu agukure ku kidendezi dusomye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana ibice byaho bitanu umurongo wa mbere Bibiliya irambwiye ngo arahara ahantu hitwaga ku kidendezi ngo kandi ahangaha ku kidendezi habaga abarwayi benshi mbariza umuntu mwageranye ngo urabyumvise mbariza umuntu mwageranye ngo wowe ntago urwaye ndimo ndashaka kubwira abantu indwara barwaye bakajya bagenda bibesha ngo ni bazima kandi barwaye sha hari indwara izi zisanzwe malariya na sida n'izindi zose na za covid zagiye ziza ariko ndimo ndashaka kubabwira indwara abantu barwara mu bugingo satani akabatera indwara mu bugingo ariko kubera isi tugezeho abaririmbyi baririmba izi si nibo baririmba ngo isi iraryoshye ndi gushaka kubabwira indwara abantu barwaye niba tugezeho ahantu haje habatinganye umuntu akareba umusore mugenzi we akamukunda bagakundana umuntu muzima wambara ipantaro wajyaga wambara ipantaro agashyiramo ikoti agashyiraho na karuvati akavuga ngo njyewe nzaba umugore kandi ari umusore undi nawe akavuga ngo nanjye nzaba umugabo abantu bahuje ibitsina umwe akaba umugore undi akaba umugabo aba bantu ntago barwaye cyangwa bararwaye mbariza umuntu umwe yagiranye ngo ntago urarwara abantu babiri bambara amakanzu nk'aya nambaye umwe akavuga ngo njye ndi umugabo undi akavuga ngo njye ndi umugore bakavuga ngo tugiye kubana nk'umugore n'umugabo abantu baraturwaranye ariko uyu munsi Yesu yazanye umuti haleluya yaravuze ngo abantu barushye kandi baremerewe baze bamusangara baruhura impamvu ujya mu buriri ukaryama ukumva butari buke utanyweye itabi cyangwa utanyweye inzoga cyangwa utabonye wa mwana wambara ijipo we ukavuga ati hari ibintu ndaye ntabona kababazwa n'ukuraye udasambanye gira umuntu umwegeranye ngo niba ari ukumeza urarwaye muri aho aleluya hari ijambo Yesu yatubwiye agiye kudutuma aratubwira ngo muzagende mubabwire naho babyumva cyangwa ntibabyumva ariko bazamenya ko umuhanuzi yari muri unamurwayi hari abarwayi benshi kuri iki kidendezi ngo umunsi umwe Yesu yiyumvamo niko Bibiliya ivuga yiyumvamo kunyura ku kidendezi aravuga ngo reka mpanyure ahageze muri abo barwayi benshi cyane yahasanze muri abo barwayi benshi cyane yahasanze ngasanga hari umurwayi umaze imyaka 38 arwaye aleluya ndimo ndashaka kuvuga indwara ebyiri zitandukanye nawe warwaye ariko urwaye indwara y'umubiri utarwaye indwara y'ubugingo ariko uyu munsi Yesu yaje gukiza abarwayi z'umubiri ariko agakiza abarwaye n'iz'ubugingo
hari ibintu ndeba nkase uzi ko hari ijya kuri YouTube nkabona umugabo yagiye kwisukisha menshi ari umuntu wambara ipantaro na karuvati agashyiramo menshi akisiga fondo nimukavuga ngo isi iraryoshye ahubwo mujya muvuga ngo isi irarwaje abantu bake basigaye hano bari kunyumva mu mvugire ngo amena Yesu ageze kuri iki kidendezi amenyamo umuntu umazemo igihe kinini adafite umuntu amurwaza ndashimira Yesu umenya ko umuntu arwaye ariko akabazi ko nta wamugurira isukari uhari akamenya ko uyu muntu akennye akamenya ko adafite inshuti zimukunda akamenya ko nta muntu ubyuka ngo amubaze ngo baramusute umuntu Yesu atera intambwe akakumwirebera haleluya akajya kumwirebera sha akavuga ngo nubwo urwaye uyu munsi nafashe umwanzuro naje kukubwira ngo uve kuri icyo gisasiro wikorera uburiri bwawe ubundi wigendera uvuye mu mubare w'abarwayi abantu bashaka kuva mu mubare w'abarwayi nimuzamure ture nese ko muri kuzamura gake navuze indwara zisanzwe basi nazazi ndi ndaje ndazivu abantu barwaye bashaka kuva mu mubare w'abarwayi nimugira gutya ture abantu barwaye mu bugingo bashaka kuva mu mubare w'abarwayi nimugira gutya ture Alleluya Alleluya nimumbabarire mu nde mugeze murabona ntari kunyagirwa uyu mugabo witwa Yesu twaramubwiye ngo tuzagukorera izuba rya n'imvura n'ibiri kugwa tugukore niyo mpamvu nababwiye ngo nimujyane umutaka kugira ngo abantu turi kumwe bakomeze gufasha none muri kwanga kunyumva ndi turi kunyagirwa hamwe Yesu ababazwa n'abantu bishwe n'ibiyobyabwenge abitegereje asanga bararwaye ariko uyu munsi arimo aravuga ngo yemwe abarushya n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura kubera ko ndi umugwaneza haleluya arimo arashaka kuruhura ba uzi ukuntu abantu barushyewe muno harimo abantu banze gukizwa umugabo abwira ati sheri wambaye amazi ati ntuyareba akaba mujombye ingumi kajya agenda ashyizeho agatenge tukabura ibyo ari byo naho marahisha ikintu baraye bamukubise hano urarushye nawe ukuri kw'imana urarushye Yesu arimo arashaka kubaruhura hari igihe abantu bagenda nk'abantu bagashize kandi karabishe ndi kuvuga agahinda nk'abantu bagashize ariko imbere aho tutareba karakwishe ntutubeshye ahantu tutareba hariyo imana yahishe ikagira iba uhishe umugabo wawe nahabone agahinda karakwishe nta n'ikintu kiremererwa burya kurusha umutima iyo umutima ubabaye ibice byose by'umuntu biraremererwa ariko Yesu abantu maho ati muri kiriya kibaya hari abantu batinze ku kidendezi cy'umuruho bararushye kubera ibyaha birirwamo banyweye inzoga zarabacanganyukishije banyweye amatabi babeze nk'abataye ubwe birirwa biruka inyuma y'abagore babandiwe uzi umuntu urwara indwara yo kureba umugore we ngo akabona ngo amazuru yarahengamye akiri umukobwa ku cyo utari warabibona dore uko bandeba dore iyo ndwara murayizi ukareba umugore wawe ngo agenda atambitse ibirenge uba warabirebye utaramuza iyo ni indwara satani yakwandura hari abagabo barwa
rikazamuka rwaba ari uruhinja rumunyuzeho irari rikazamuka n'abagore murahari izo zose Yesu azitegereje asanga n'imiruho uzi gukorera ibihu wiriwe mu kiyede ugakorera ibihumbi bitanu bitatu ukabishyira umugore utari uwawe ugataha ubyina n'igihumbi akakubaza ngo andi wayashyize atangira kureba nk'umugabo wariye ibiryo by'abantu oya mbariza umuntu umwegeranye ngo nagurushe wowe nimukababone bajya mu isoko bigize nk'abantu baruhutse bagenda basekera hejuru y'ibikomere baterwa n'abagabo babo abagabo bagenda basekera hejuru y'ibikomere batewe n'abagore babo abana bagenda basekera hejuru y'ibikomere batewe n'ababyeyi babo hari abantu baruhijwe n'ubusambanyi abandi baruhijwe n'inzoga umuntu w'umugabo unywa inzoga arangiza akagenda yinyari ubwo iyo utashye uba ugenda wumva uri umugabo niryo kwitwa umugore ntitwariguha ari ukwitwa umugabo ntitwari ni ukuri kwambura no kukwita umugore ntitubikwemere njye ntabwo nzajya mbwira abantu ngo mugiye mu ijuru mbona ntaryo mujyamo nzajya mbabwiza ukuri nimutiha n'ibyaha muzarimbuka haleluya ariko reka mbabwira amakuru y'abantu bubahima haleluya Yesu arimo arashaka kureba abantu bamwubasha akabakura ku kidendezi umva baroko n'ababo muraho reka na hariya ngeho menya bagi niyo mpamvu bari kunyihorera menya babonye nagumye ha muraho mubwira umuntu mwegeranye ngo wakangutse kusinzira naretse kunsinzira nako ndi kuvuga ibintu biryoshye ibintu byo kwa Yesu biraryoha keretse iyo ugenda ubica ku ruhande bihita bikubihira ariko abantu babinyoye neza niyo afite ibibazo ahita asoma ijambo rivuga ngo nzakugenda imbere yabarushye satani amubwira ngo ndakwica agahita avuga ngo kuko umwami imana azantabara ngaho nima mubyumvishe nimukomere imana amashyi kureba abantu bamwubashye akabakura ku kidendezi bamazeho iminsi akabakiza agahinda kagenda akabaryasha kandi bamuririmbira akabaruhura buri bene wacu reka ndabigihe umuntu ariri ariko yataha satani akamukubita mu cyica akavuga ngo ariko ma n'ukuntu niriwe nkuririmbira jya uhita umubwira ngo kuko umwami imana azantaba nicyo gituma ntamwa nicyo gituma nkome nkakomera abanzi banjye baza kunshengerera bagakomera amasaha arimo kwihuta turi gushaka gusengera abantu bashaka kuruhuka ishaka mbona umwe imana izamumpembe yari mu ijuru izambwira ngo gorora yose waramubwirije ava ku nzoga avayo nkwambika ikawa mite ndikubitamo mite ndyambara kurushye waje tukagusengera ko imana ishaka kukuruhura waje tukagusengera umuntu wumva ashaka ko imana imumara umubabaro yatewe n'isi yatewe na satani kuko kubaha imana byamunaniye nambabarira azamura ikiganza ahari ngwino winjire mu rugo rw'imana inyuma ni habi ngwino winjire yo ngwino winjire mu rugo rw'imana inyuma ni habi ngwino winjire
iyo ukaza ko nawe urushye erega imana iri gushaka kumara abantu baba shatse nawe waza yesu akakugirira neza nimuze murebe yesu ni mwiza Mana yacu uri imana uri imana uri imana ikomeye uri imana ishoboye uri imana ikiza uri imana iruhura natwe baraturuhuye Yesu ni karuhura Yesu we ruhura abagabo ruhura abagore ruhura urubyiruko aba basore bararushe aba bakobwa bararushe aba bagore bararushe aba bagabo bararushe bararushe ubusinzi burabaruhije ubusambanyi burabaruhije ubwibone burabaruhije agahinda bagiye kwicwa n'agahinda ariko Yesu araruhura batura imitwaro batura imitwaro batura imitwaro bararushe bakwiye kuruhurwa nawe uri imana igira neza uri imana oh umuntu amaze kuruhuka uramutetesha
abantu bakubashye urabatetesha reka bakubahe reka bakubahe reka abagabo bakubahe reka abagore bakubahe reka abasore n'abakobwa bakubahe reka bave mu businzi reka bave mu biyobyabwenge reka bave mu bitagira umumaro reka bave mu buraya reka bave baveyo bave mu rugo buraya bakure mu rugo busambanye tubaburije amahoro mu rugo busambanye bave mu busambanye izina rya Yesu twirukanye abadayimoni bakwinangira imitima abadayimoni bakunangira imitima iyo myuka mibi yo kwihagararaho abadayimoni turabirukanye mu izina rya Yesu dusengeye abangaba nyakubaha baragupfukamiye nyakubaha baraje bakomeze bagirire neza reka bakomeze batere intambwe bakwegera nawe mana uje ntabwo ujya umwirukana turabasengeye ngo binjire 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 mu gakiza bafate ibyiza ubagirire neza nibafate ubugingo buhoraho bakure mu mwijima bakure mu badayimoni bakure mu gasuzuguro bakure mu binyoma bakure mu bicanyi bakure mu bugome bwose urakoze mana ndagushimiye kukugira neza reka abangaba bagukorere reka bagukurikire igihe bamaze mu byaha ni kirekire ariko uyu munsi oh ndagushimiye kubafatishije imbaraga zawe reka tugukomera amashyi reka tugukomera amashyi tugukomeye amashyi nyakubahwa imana urakoze mu izina rya Yesu Kristo amen ngayiwe tuyitaramire imana we ngayiwe tuyitaramire imana we ngayiwe ko narimo kumva amashyi yanyu
kabyina rero muzangurire bambo yo kugata Hey!
y'umubiri tujya mu isi y'umwuka. Basa muranyumvise, tujya tuva mu isi y'umubiri tujya mu isi y'umwuka, tuvuga ngo tuzataramana n'Imana rurema. Yamba numva nacometsewe, wari uzi ko tuzajya mu gitaramo cya mama tukicarana n'intwari zanesheje, tukaririmbana nyuma tukayibwira ngo warakoze. Abantu bumva tuzabayo, haleluya. Mujye musenga musaba ibiryo, musabe n'amakote, ariko mwibuka ko tuzabisiga tukajiwa. Ahana abasambanyi batazajya, ariko reba shareba wicaranye n'ima iri kugukubita ikakubwira ngo wakoze neza, ikakubwira ngo cya gihe warihangaye uhembye kwicarana na. Maze n'abana b'abajama bari kubyumva none, haleluya rata. Tugiye kuririmba, hari indirimbo naritse kuririmba ariko nta muntu urapfukamisha muri iki kiziba. Ejo muzaze ku rusengero mbaririmba indirimbo ivuga ngo ni wowe ugezweho. Ubwo mushatse kuvuga se ko ejo mutazaza ngo reka mbaririmbire zakiye. Haleluya! Amashiko ya Yesu. Kubako k'Uwiteka kwangezeho. Ansohora ndi mu mwuka. Amanukana mu kibaya kinini cyane, cyane cyuzuye amagufa yumye. Arambaza ati mbese mwana w'umuntu, aya magufa yakongera kubaho agasubirana? Ndamubwira n'Uwiteka we Mana nyir'ingabo, ni wowe ubizi, ni wowe ubizi, ni wowe ubizi ko byakunda, ko aya magufa yakongera agaterana, ko yasubira n'ubuzima buzima, kuko ni wowe wenyine ubishoboye. Umushyitsi mwinshi cyane numva habayeho gutigita, ariko nkomeza aho ndahanura, ndahanura, ndahanura. Yego, igufa ryose rigenda risanga ibyaryo. Yego, ndahanura, ndahanura. Yego, igufa ryose rigenda risanga ibyaryo. Yeah.
ngo amakuba yacyuye arambira ati genda ubabwira yego njya kumutura ku bitsuro byanjye yego kugira ngo amashyira ku mwuka wanjye kugira ngo Yego. Imana y'amahoro ibakure mu bitugu. Yego.